Haba hagati y'abashakanye cyangwa se abakundana batarabana, kuba wakishimira mugenzi wawe, kwifuza ko mwaryamana, si iby'abagabo gusa. Buriya n'abagore cyangwa abakobwa babaho kwifuza umusore cyangwa umugabo. Ariko mu gihe abagabo n'abasore iyo bagize irari bahita babivuga cyangwa se bakabigaragaza, ku bagore siko bigenda, bo hanini bakoresha ibimenyetso. Ariko twibutse yuko ashobora kuba yifuza ko mwaryamana ariko ntibibeho. Kubera iki? Kuko hari umupaka yishyiriyeho runaka. Umupaka rero mu gihe cyose utarawugeraho, ntabwo nubwo yaba yifuza mu mubiri yuko mwabikora uzabigeraho. Mu yandi magambo, uzanyure mu nzira nziza ubigereho, hatabaye kumuhohotera, kumushyiriraho ingufu cyangwa se kuba wamushuka. Hano rero twakusanyije ibimenyetso simusiga bizakwereka yuko koko akwifuza. Icya mbere, akunda kugukorakora. Uzasanga aho muri akunda kugukorakora, ahanini yibanda ku bwanwa, mu mutwe, kugufata mu biganza cyangwa kurambika ikiganza cye ku kibero cyawe. Umukobwa w'amasoni we uzasanga agufata ku rutugu, agufate mu biganza, kandi nubona wamuvumbuye usanga ari kwisekesha. Umuhanzi ati umutima ukunda ntiwihishira. Aka kabiri, akuba hafi. Aha bizagaragara cyane mu gihe muri mu bantu benshi. Niyo mwaba muhujwe n'igikorwa rusange nk'umuganda, uzasanga washaka kuba ari wowe yegera. Niba muri gutunda amatafari, uzasanga ashaka kumugendera mu hamwe. Niba ari ibarura mwagiyemo, ashaka ko mujya mu ikipe imwe. Mbese azaba ashaka kuba hafi no kwerekana mu bandi ko ari umuntu wawe wa hafi. Aka gatatu, aragutumbira. Niba muri kuganira, gusangira, uzasanga igihe cyose akureba mu maso, kandi mwahuza amaso agahita areba hasi cyangwa ku ruhande. Atari uko agize amasoni, ahubwo buriya baguhaye uburyo ngo nawe umurebe, umwitegereze. Niba muri mu bantu benshi, uzasanga akunda kureba aho wiherereye, aho wicaye se, cyangwa niba uri imbere y'abandi urimo gutanga ijambo, uri kwigisha se, usanga niwe wakurikiye neza kurenza abandi. Aka kane, azagusoma. Kugusoma tuvuga hano si kwa kugusoma bisanzwe byo gusahuzanya cyangwa kugusezera. Ahubwo niba mwasohokanye, niba muri ahantu yagusuye cyangwa wamusuye, uzabona ubwe ashaka kumusomana mugahuza iminwa n'indimi. Niyo byaba kanya gato, ariko niba ari buturutseho, nta gushidikanya ibyifuzo bye hari aho byerekeza. Aka gatanu, murabyinana. Niba mwasohotse muri benshi hakageraho umwanya wo kubyina, uzasanga nta wundi yemerera kumubyinisha. Niba abantu bose babyinana nawe muri rusange, ni uko yisanzuye nta kindi. Ariko niba bamukoraho akabatera utwatsi, we wamugeraho agahita ahaguruka ati tubyine. Nigerekana yuko akwifuza kurenza abandi. Aka gatandatu, ibiganiro bye buri gihe biganira ku mibonano. Si buri gihe, yego, buri munsi, ariko niba mu biganiro hagati yawe nawe akunze kubaza akaby'imibonano, umukobwa ukunda uko yaba ameze, pozisiyo ukunda, ibikuryohera, ibyiza byabyo, ese wabiheruka ryari, ninde wagushimishije, ibintu nk'ibyo, uzamenye ko aya ari amayeri yo kukwereka ko ashaka ko ayo mahirwe yo kuryamana nawe amugeraho. Reka niba mukundana urumva nyine nta n'impamvu. Aka karindwi, azagusaba ko musura, cyane cyane niba aba wenyine. Ashobora kuba adakunda kuvuga menshi, akabiriya tuvuze hejuru byose atabikozwa. Niba rero aba wenyine, umva ashatse ko umusura, iki ni ikimenyetso simusiga ko yakwihaye. Gusa si umunsi wo kujya kubikora, ahubwo buriya agufunguriye amarembo, ahasigaye nawe ushaka uko udapfusha amahirwe ubusa. Aka munani, umubiri we urabigaragaza. Ashobora kuhisha amarangamutima ye ariko umubiri ukamutamaza. Hari byinshi umubiri ugaragaza, ukamenya ko hari ikibyihishe imbere. Niba umukora ku mabere akakwihorera, wamukora ku mabuno ntakwiyame, wajya kumwongorera ukabona azanye umunwa, wavuga ikintu cyose ukabona aracyishimiye, umubiri burya uba wamutamaje. Niba muri kumwe, akanyuzamo akaguhobera, akagusoma se, niyo haba kwitama, akakuryamaho, cyangwa mukora ukabona abaye nk'urukoma rukozwe n'umuriro,
Aha, na gisigaye. Ingingo zari zongi z'umunani. Ariko dusoza, tukwibutse ko kubagaragaza ko ashaka kumuryamana udakwiye kubigenderaho ngo wihutire kuryamana nawe. Itonde. Ashobora kubikora kuko hari ikindi agushakaho atari urukundo gufitiye dore ko impyisi y'intasi yabira maka. Wowe mugabo, wowe musore niba atari uwo mukundana ugaragaje ibimenyetso, cunga neza urebe niba nta kindi kibiri inyuma. Naho niba ari umukunzi wawe navuga ngo urukundo ni rwogere. Tukwibutsa yuko yarebira amahire François Jasson. Umusanzu wawe tugusaba ni ukora subscribe, gusharinga aya masomo, izi nyigisho, izi nama bikagera no ku bandi benshi, hanyuma ibyiza bikajya bitugeraho umunsi ku wundi. Murakoze, nakagaruka.